cyane kumba mbono ukunda amafaranga byatarise gute se yacu eh ugize gufata n'ikirakamani cyo kwigira umurambo cyane byagufashe gute akomani aguze ko amafaranga arenga amaraso umuntu akeneye kugira ngo abe urumva ko ngaka ari akantu ka danje mani nese bivuze ko ndi bwite mpfa Nese wa mwihoreye ubu ngubu igihe cyose yagishize ataguhamagara akwibuze kuri Saint Valentin tien tumva wa mwihorera siko wabona agiye no kugukuramo aya Saint Valentin n'iki wa mwihoreye kumva suka aga yabagiye kunyaka amafaranga mane sumuye yabitinyaga ugasubu ngena dupanga iki kuburya yakifata akahamagara uyu munsi akareka ala oye sa kuma magayira na mahoro gift ya yoko isi prize kunonguye cyane akibazo ndi aho ngo akandi ko bitinga n'akibwo ubwo naza nyine so bamurangiye naza nyine arasana ndahita nso kisa ngo ni gift agiye kunyoherereza amani ngo ase Valentin ndagasa erika ubwo se ni nk'agakisi ugakoherereje wabaye ndamuzi ex waba ari tayari ni ikinywaje se cyangwa ni igiporezo mbe mwedura umuntu turi nari nanashoje byataye kabisa aratwohereje ibisumari buri giporezo ndagasya ntabwo ubajije se ngo wumve n'iki ngiye ndumva na nisumbi ariko ari n'ikinywace nta kibazo nahita mwomereza kumva ndi tayari se ni ukugira ngo nyine atabona ko twamusuzuguye tu saka dutegereze turebe nyine arambwiye ngo yohereje umuntu reka turebe ni umumotari yohereje cyangwa simbizi mbona mu nderivurinzi ni ka vuba vuba wabona ari vuba vuba yohereje byamumperewe tegereza ngo nyine ngo gifuti uriya mukobwa tuze turebe ibyo ari byo ngewe ngo imufashe amani n'amaraso igiye kujya kugira ngo utegeye gukora ubwo ngewe ngo amara agaseme ko umuntu bamukobwa bamuhonda kuye amaraso ubu ngiye kubyariya nyine yasige n'ubwo twari dufate sample turebe ukuntu bigaragara mu mashini yabyaye dutinze hari ibirenze se ngo iyo gifuti irabinaza nyine ntidusange ari ikikubara amaraso yanze akusi umupira wanjye mani wongeye kuwanduza kuko wayita idagaski aya mata ngwino tugire ntare Thank you.
busasa mana ko nawe uranyagije urakabye nayo yangane bro none sane kubigenza gutire ba guko no dufoto ya karamba bafite amafaranga ni ukara guhenze se ana tari precious cyakaza ba mu ndaguye balasi zukara yirembye ngagira imu ana tari tabikunda indori so sanga umuntu wapfuye I was so much. Yes, boss. Eh, twabufashe. Wakora nakadiru gatoto gatoto nagaba. Ari ibintu bikomeye cyane. Hello. Yes. Thank you.
twavuze ahubwo ni wagira ruka no kukwakira so bishara gatobe ni imwe yasagahiye karanane oh yes no kuri kuba jari fatse okay sawa no abi bre Ciao a te. Thank you tante. Cheers. Tu dove? Di bici. Non sembra makuru. Sono mese. Uwe se ubwo komeruka bona sheri mwarashwanye uri mu marira byagenze kutubona. Urabona nkiri mu marira? Nde ndabona ufite murari umuntu wabonye ndi nyine. Oya, oya, cyane nabirimo. Naho ndabona nani nubwo mbiteganya ariko ubu ndishimye. Fa nyine man ndishimye mfite ibyishimo nyine byambe. Ndimo ndabibona ko wishimye ariko mfite amatsiko y'ibyo byishimo mfite. Ushize ari mu marira nanjye numva ndakanyije. Mva iby'amarira tubyihorere kuko amarira nyine urarira wamara kurira ukihanagura bikarangira. Ndambwira rero mfite amatsiko menshi. Umva usize ibyishimo mfite. Mfite ibyishimo by'uko umuntu wandijije nawe ubu ngubu afite ibibazo ari kurira. Nizeye ko yaba ari nko kuri oya nubwo kurira nabyo ntabwo bihagije yabaye iki ubwo isi nyibagirwa aka kanya kuzura agacuyi mfa ndakubwiye ngo niba adasigaje umwuka umwe wonyine asigaje nk'ubumwire ko wamutumirije abantu umva nake ndumva ntago ndi buhindure pe ahubwo reka nimwe turajyanije nkayo umva mbabaraye cyane hatagira ikintu na kimwe kare ndi kubona hari akantu kakugezemo nuko oya hatagira ibindi bintu njyamo bikanyiciramo uraziraramo ahubwo reka reka manje mbohereza amafaranga asigaye ubundi mbega abasore banshimishije gusa ko wahera hano mu rugo uratawe ako iyi nkuru uri kuyumva cyangwa ikankureka iyi nkuru ngomba kuyisindira mbese wivunye umwanzi wamwitijije good nivunye umwanzi reka maze mbohereza amafaranga ubundi tugende aha reka tugende mvaguruka ndagije kugucyura Zebitis. Uzino n'ukuntu byagenze se. Urabona umbwira ngo nje kureba hari ya mubazanye. Ngo bakantu ngo ngo aka gift umbwira ngo mu ex wawe ngo akoreje ngo gift. Uzi ibintu byaje kumba bose? Amen. Usko ex wawe mana ari umusazi. Usko ex wawe yari aguka. Yeye nabuze nawe mbihera. Musaba gise mwahuriye we na ex ko wagiye ugiye gukina. Riba bari abantu yari ureba abantu ucyagiye kugira ngo yohereje abantu bazanye gift ugahita umbwira ngo ngiye kugira ngo ngende kuko wasaga na uzi ibi noneho bankore
ngo mwagiye nabanze mukabaza ngo kugira kugenda amahoro we mutwereke nda mubereka nakibaza ariko nangwe mutongiye kumunda genda mubereka nakibaza uzakora ikosa na rimwe ni wowe uzamuruka genda mubereka nakibaza gisohoka nyine ariko nasohotse no nasohokanye n'icyaka n'inzara n'ikimvuga ati niba atari icyo kunywa n'icyo kurya ngikora kuri gate gutya uzi ibintu bankoreye niba ari ibiki bahise bambita ikintu kirimo n'ibintu by'ibigaze nahise mbura ubwenge bahise bankira muri butu y'imodoka bahise banjya to agize ngo ni filime Mano siko bakujyanye banjyanye ahantu barampondagura none ngiye nari naranamenye ngo ni iki ndi kuzira nyuma niko bambwiye ko bari gushaka bitanu ngiye natabawe na ya foto twari turi gukina ahangaha uri kwishyiraho ibintu by'umuntu cyakira ko wari ufite cy'umuntu wari wakubwiye ngo wipfushe se ukibuka se ya foto nagufashe se wisize amaraso se uyibuka iraniyo yantabaye rero bahise bavuga ati n'uyu nguyu twashakaga ahubwo babanje barankupita koko banyemeje bro none se wabacitse tenye abaho naberetse ifoto yawe ndabwira ati uyu muntu muri gushaka n'uyu nguyu ntagara ngiye aho ngaho niho bahise bandikira rero urumva man Alex wawe ni umusazi bro aba Alex ni insazi